Abakora uburaya ni bamwe mu bakora imibonano mpuzabitsina n'abantu batandukanye ku buryo byoroha gukongeza virusi itera SIDA. Nyuma y'aho bamwe mu babukora bagiye bazahazwa n'ingaruka zayo, hari bagenzi babo biyemeje guhashya ubu bwandu birinda kubukwirakwiza no kwikingira ku batarabwandura. Njye mu gikorwa nkora natorewe kandi nkaba ndi umukuru w'indaya. Ubwo ndabapimisha ngomba kubakurikirana, uwo basanze yanduye ndamuganiriza, iyo yiyangiye ndakomeza nkamugenderera nkamuganiriza, yewe yaba hari unywa n'agacupa nkamugurira nkamwumvisha yuko nanjye nanduye ndi mu mwuga w'uburaya, nkamushishikariza kujya akoresha Pridasi kugira ngo atanduza abandi, kugira ngo dukumire bwandi bushya bwa SIDA, kugira ngo turebe yuko SIDA yagabanuka. Nk'ubu ngubu nimugoroba mba nabahaye Pridasi, n'ubu ngubu icyari kinzanye ni ukubaha Pridasi. Urwaye nawe iyo mugejeje ku kigo nderabuzima baramubaza bate se mushime ntago aba yabahaye Pridasi, bakavuga ngo hari igihe bayikoresha igatoboka. Imbogamizi duhura nazo ni kuba umuntu Pridasi yaba arimo ayikoresha igacika, cyangwa hakabaho igihe umubwira ngo koresha Pridasi akaba yagukubita. Twebwe umukiriya yaje araza akambwira nyine ngo dukore imibonano mpuzabitsina, ubwo nkamubwira nti nta kibazo, tukavugana ibiciro. Iyo tumaze kuvugana ibiciro twagenda nkabona nta Pridasi afite cyangwa naba nanayifite nayimuha akayanga, ubwo ngubwo mpita mubwira ngo igendere. Nyine ndamubwira mbana n'ubwandu bwa SIDA kuko simbihisha. Nyine iyo duhuye nyine ndamubwira ati rero ngenda arwaye, nyine akambwira ati ndetse afite agakingirizo, nkamubwira ati ndagafite ntari bugakoresha, iyo abyanze nyine arigendera. Nanjye kuko ntago mba nzi ko uwo mugabo ari muzima, ndamubwira nti koresha Pridasi. Atakoresha Pridasi nkamubwira ati igendere nkahiga uwundi. Umukozi mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima ushinzwe kurwanya virusi itera SIDA, Umutesi Jemima, asaba abakora uburaya nka bamwe mu bahura n'abantu batandukanye gukomeza kugira uruhare rufatika mu kurwanya ubwandu bwa virusi itera SIDA. Icyo rero tubasaba ni ukugira ngo babe knowledgeable kuri izo preventive measures, barangiza cyane cyane gukoresha kondomu. Kondomu niba tuzi yuko ishobora kugabanya ubwandu bwa HIV cyangwa se kurinda umuntu kwandura HIV bigeze kuri 80%. So yakoresheje kondomu nk'umuntu ukora umwuga w'uburaya bakabifasazingira abantu bose, ni ikintu gishobora kugaragaza umubare ugaragara no kurinda abantu kwandura HIV cyangwa se kwanduza ababagana. Ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kigaragaza ko abantu bafite virusi itera SIDA mu Rwanda babarirwa kuri 3%. Mu cyiciro cy'abakora uburaya bo bavuye kuri 45% bagera kuri 35% mu gihe kirenga imyaka 15. Marie Jeanne Umutoni, Radio Salus.